ibifitanye n'ibihugu ikomokamo ariko nyamanje we arigenja ndeba nkasanga ari inyungu bakurikiye yo kwera umutungo kamere urimo bagamije kwicukura amabuye y'agaciro ariko muri kwa gucukura amabuye y'agaciro nyine niho umuturage nyine w'umukongomani utuye muri ka gace akomeza kubirenganiramo nanone aho kugira ngo wenda ubutegetsi bwite bwa tugo ndavuga Republika ya Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo kujya ngo wenda nayo ishake umutekano ugasanga nyine ni ikibazo nayo ubona kiba cyarayirenze bitewe nda n'ubunini bw'igihugu iyo mitwe ugasanga ifite nyine ibyo bihugu wa mugani ikorera ugasanga niyo mpamvu ikomeje gutindamo ntiteze kuvamo none byombi byahuriramo ugasanga nk'umutwe wa Maimaine ujyo cyangwa se uwo wundi wa Zalendo ugasanga uri ku ruhande rw'igihugu kimwe ndacyo mu Burayi undi ni muri Amerika ugasanga bose bahuriyemo noneho kumvikana bigize gutya wenda biranze batangiye nyine kuharwana kubera nabo kutabasha nyine kugabana za nyungu ariko kutagabana za nyungu hano cyane cyane ko iyi mitwe ya Wazalendo na cyane cyane iyo twavugaga n'uyu wa CMC w'uyu nguyu witwa Jire Murumba twavugaga na Pareko ya Sendugu Museveni hamwe n'indi mitwe yazanyatura ariko iyi mitwe bavuga ko yoyo yari ifatanyije hamwe ikemera gufatanya na leta ya Kongo kurwanya umutwe wa M23 hariya muri Kivu ya Majyaruguru. Yego. Ntabwo bavugaga ko ari ikindi gihugu cyo hanze cyayifashaga. Niyo mitwe ahubwo yari yishyize hamwe kugira ngo ifashe leta ya Kongo bahashye umutwe wa M23 ariko noneho hajeho kushaka kumvikanisha impande zose zagendaga zirwana bashyiraho igihe cy'amasezerano yo guhagarika imirwano. Ibi bihe rero bituma noneho aba batangira guterana hagati yabo bararwana. Wumvishe ibyo bapfa bitandukanye, wumvishe n'ukuntu uriya muntu muri societe civile witwa Olivier Kanyejomba nawe bivugaga bafite ibyo bapfa bitandukanye ariko ingaruka zikomeye ziri ku baturage bak'imisoro rimwe na rimwe bakakabamo no kubahohotera. Icyo ni cyo kibazo cyari gikomeye cyane hariya. Nibyo yego bari bishyize hamwe bajya ngo bifatanye n'igiseke cya Kongo yego barwanye umutwe wa M23 ariko nanone ugiye kureba Republika ya Demokarasi ya Kongo bayifatanye kubera ibibazo irimo. Iyo urebye ni ibintu bishobora kugaragara buri wese mbo ntabwo twese kwenda twabyemeranya ariko iyo urebye ushobora gusanga igisike cya Republika ya Demokarasi ya Kongo kidashoboye kuba cya ubwacyo cyajya gutya kikifasha kugira ngo gihangane n'imitwe iri muri Kongo. Ngeyo nkurikije mu busesenguzi bwanjye iramitwe icyo cyatumye ishaka kwihuza n'igisirikare cya Kongo mu rwego rwo kwiyongo barwanye M23 kuko ni nka trick cyangwa se amayeri bakoresheje kuko bazi ko Kongo ubutegetsi bwayo muri rusange bukunda kugaragaza M23 nyine nk'ikibazo cy'ingutu muri iyi minsi kiremereye bakirengagiza ko nyamambere M23 habanje indi mitwe tuzi hari za FDLR hari ya mutwe wa Joseph Kony wabanjemo go rwanya ubutegetsi bwa Uganda tonamo uriya mutwe ushaka kurwanya ubutegetsi bw'abarundi uravuga leta bara yego niyo mvuga aho ngaho nagiyirebaho ahubwo ikareba M23 twavuga isa nkaho ivutse nda ejo bundi ariko yaba M23 yaba iyo mitwe yindi y'abanyamahanga yaje kurwana hariya iyo ntabwo ariyo turimo turavuga muri iki kiganiro turavuga cyane aba Wazalendo abanyekongo bari hariya nicyo najya nkomoze none naganaga. No, kubera iyo mitwe rero niho yaje kureba isanga kuko cyako nyine ifata M23 nyine nk'ikibazo cy'ingutu isa nka twavuga ko nkaho yahisi iprofitaho isa nki none ita yishyira hamwe nk'icyo gitekerezo ikakigeza ku butegetsi bwa Kongo igaragaza ko yishyize hamwe wenda n'igisika yo kugira ngo barwanye M23 nago ubutegetsi bwa Kongo bwari gusubiza icyo gitekerezo inyuma ahubwo bagezeyo nibwo batangiye kubona
ko byanga ikunda harimo izindi nyungu nabo bagezeho batangira nyine kubirwanamo ntiwabasha kumvikana uri wasabirebye usanga icyo bashaka kuba barapfuye na kindi bapfa iyo bageze nyine nuko tumvikana nyine kuri amutungo kamere uburimo ugasanga ibyari icyari ikibazo cyo kuza gufata ngo barwanye M23 cyangwa se ibyari ufata icyari kibagenje ugasanga si cyo bashyize imbere ahubwo bahise bareba izindi nyungu nabo ubwabo ugasanga none icyo gihe uwo bizajya ingaruka ni wa muturage utazi iyo biva n'iyo bijya ni icyo gihe bizamukwizamo guhunga azicwa imitungo ye izasahurwa ni bizatuma atabasha kwiteza imbere kuko azaba atizeye nyine umutekano ariko se ikibazo cyari gihagaze cyane kuri aba banyine ba Zalendo barimo barasubiranamo bigatuma ibihumbi n'ibihumbi birimo birahungarira muri karere ka Kivu y'Amajyaruguru cyane cyane muri Masisi wowe ubona umuti wabo uwuhe kugira ngo aba ba Zalendo bahagarike imirwano bitume aba baturage batongera kugira ikintu cyo guhohoterwa gutyo icyambere cyo nuko nkuko bayi babashe nyine cyari igitekerezo ari umugambi bayi bahuje n'ubutetsi bwa Kongo bagamije kurwanya nyine M23 byari bimo no gushakira ineza y'abaturage ariko nago ibyo byo byose ntabwo iramitwe twavuga ko ikomeye kurusha M23 kuko iramitwe birebye ni imitwe yahise ivuka nyuma ya M23 kuko M23 tuzi ko yabashe kubona umwanya wo guhuza imbaraga babasha kwicara ubuyobozi bwabo babasha nyine kwiyegeranya icyo mbivuga ndamishingiraho ni uburyo M23 yagiye ifata uduce dutandukanye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iyo rero ikibazo cyayo nibanze igishakire mu mutwe wa M23 kubona umuti ni gute ni uko bicara hamwe bakaganira bakareba ibibazo bafitanye hari amasezerano bari barasinye mu 2012 yasinyiwe i Nairobi nimba nibuka neza bagira ibyo bumvikanaho ntibabyemeranyaho bituma icyo gihe M23 icyo gihe barayitsinda turabyibuka bamwe bahungira mu Rwanda abandi bahungira muri Uganda abo muri Uganda nibo baje kwikusanya bajya bahuza za ngufu icyo nzo kuri M23 mu rwego rwo kugira ngo bari abaturage bo muri twaduce bo gukomeza guhunga bavanwa mu byabo abariho igishakira kurusha iramitwe iza igashuka ubutegetsi bwa Kongo bakabeshya Kabila ngo bagiye ngo kumufasha kandi nyamara ari amayeri bakoresheje kuko bazi ko ariho baboneye ikibazo kandi nabo ari izindi nyungu babazanywe nazo muri Kongo. Okay, urakoze cyane ku bitekerezo utanze Gerard Ndayisenga. Murakoze cyane Fene. Reka duhe kandi umwanya uyu nawe watwandikiye wari mu Burundi. Ego ni ndaike Jean-Claude nkabamba igitega muri capitale politique mu Burundi neza na neza muri Centreville. Rero Jean-Claude waratwandikiye ushaka gutanga ibitekerezo ku kiganiro twabagejejeho ubushize cyari cyerekeranye n'isubiranamo ry'imitwe ya Wazalendo hariya muri Kivu y'Amajyaruguru muri Kongo. Ngaho tugwaye umwanya nawe utanga ibitekerezo byawe. Yo mbona no giritso shikirije kuri jangwano iri cyabera muri Kongo ndavye ukuntu byagiye biragenda mu minsi yashira muri ko mura duha makuru yaho kuntu yamitwe ya Wazalendo yagira subiranamwo habamwo kwagirizanya hagati y'imitwe iri muri uwo muhari uvuga yuko ushigikiye leta ya Kongo ko baba bagwanya umutwe wa M23 ivugwa yuko neza na neza umuntu abyihweje ahubwo uko biri kose hariho abandi bo mu bindi bihugu abandi baba bafite izindi nyungu zabo nko kubijyanye n'ubutaka bwo muri Kongo bashobora kuba bafite inyungu igatuma haguma habamo ugucana cyane hamwe hagati yabo bagwanye ku buryo atamwumvikana ushoboka baragenda baravuga yuko u Rwanda rufite uruhara mu gushyigikira M23 nabyo nyine birashoboka cyane kuko u Rwanda rwagiye rubasigura kenshi cyane yuko rutashyigikiye M23 ariko ugiye uraraba ukuntu rwifata mu yandi maleta yo muri rejo mu gushyigikira cyangwa mu gufasha kugira intambara yo muri ya Kivu ihagarare rubishyiramo intege nke cyane
ishobora kuba igaragara yuko bashobora kuba bafitemo inyungu izicanye ziriya gute kandi hari inama se batitabiriye hari icyo babasabye gukora ntibagikora ebo birahari aya makuru mwigeze kuba mudutangariza cyane tukayabona mu gihe abakwigugu baba bakoranye ugasanga nyine icyubahiro perezida wa Rwanda ntiyayishoboye kubyitabira cyane ibyegeranyo bimwe bimwe ugasanga bobo ariko se iyo atitabiriye adafite umwanya ntiyohereza intumwa hari ikibazo kirimo subwo ibyo kohereza intumwa ni byiza ko birashika mukuru w'iruka baba yafatiriwe n'andi mabanga ariko byaragaragara yuko ko bon turaje baba bafite ordre du jour icyo bagiye kwiga ko uwo hari igihe rero wasangangira atoshobora kuronka ibisobanuro bivanye n'ukuntu na perezida Tshisekedi yagaragara rimwe rimwe umengo afite abashabu yego ikibabagere cyane kuri iyo ntambara rero nuko bishika ugasanga n'abenegihugu bo muri iyo Congo ntibariko barashyigikira ingabo zagiye gufasha abasirikare ba Congo kugarukana amahoro birumvikana yuko hano n'abenegihugu bashobora kuba bacuditse hamwe cyangwa babyumva kumwe n'uwo muhari wa M23 nicyo gituma intambara ya Congo ariko hano ikibazo ntabwo ari uyu mutwe wa M23 ikibazo twavuze ni imitwe yiyise Wazalendo irimo irarwana yari yatangiye iri hamwe kugira ngo ifashe leta ya Congo kurwanya umutwe wa M23 hageze igihe cyo guhagarika imirwano kugira ngo iyo mitwe ishobore gushyirwa mu nkambi cyangwa se isubizwe mu gisirikare cyangwa se bamwe babe bajya mu buzima busanzwe haza kuzamo kugirana ibibazo hagati yabo baratangira bararwana hagati yabo icyo ni cyo kibazo cyari gihari ikindi kibazo cyavugwaga cyane ni ikibazo cy'uko bashyiraho amabariyeri bakambura abantu amafaranga cyangwa se bakabategeka kubaha ibyo kurya ibyo nibyo bibazo twavugaga hariya muri kiriya kiganiro cyo kuwa gatandatu yego nayo cyumvirije naragikurikiranye neza intererano yanjye kwitandukana rirya migwi kandi hari hageze yuko yiyunga neza bibereye ikava mu mihariigwana je nibaza yuko mu burere barimo nabonye ubwabo boba badashaka kubuvamwo ngira boba bafite inyungu bariko barabikuramwo nko mu bijyanye n'ubwo butare ko Congo igizwe n'ubutare bwinshi cyane cyari igihe cyiza cy'uko basubira bakegerana bikaba byiza nyine bakava mu ishyamba bakaza bakiyunga neza mu gisirikare cya Congo ariko gihe kirageza ariko urumva bakiye batangura gucanamwo kandi nta kintu bashize imbere basabye bavuga ati twebwe nicyo tuhuriza ko n'uwo mutwe n'uyu n'uyu ni iki n'iki n'iki kugira leta ya Congo yicare icyo kibazo gikure mu nzira ariko wumvishe ibyo Sendugu Museveni yavuze abihuza n'uriyeho muri societe civile witwa Olivier Kanyejomba wavugaga yuko yuko leta ya Congo igomba kwihutisha gushyira mu bikorwa ririya tegeko basinye rituma iyi mitwe y'abawazalendo ishobora gusubizwa mu buzima busanzwe cyangwa se ikajyanwa mu gisirikare mu buryo bwihuse kugira ngo hatakomeza kuba ibi bibazo y'abagotera abaturage cyangwa se kurwana hagati yabo icyo Museveni yari yasabye cyo kimwe n'ujya yashyikiye amashyirahamwe byari byiza cyane ni kimwe nariko ndavuga ati bumvise bagiye gusubizwa mu buzima busanzwe bavuga ati za nyungu zacu twari ko turaharanira za nyungu zacu shobora kuba twari ko turagwanira zigiye kuzoca zitakara tuzoca tuba abanyagihugu basanzwe akamo Museveni Brema yari yateye kari keza cyane naramukurikiranye cyane ndumviriza kandi narumvise neza yuko ashyigikiye yuko iyo mihari yose bizwa mu buzima busanzwe kugira itore intumbero kandi bikozwe nk'uko leta ikabishyiramo ingufu Brema ikibazo cy'umutekano muke muri kajya karere cyogabanuka cyangwa kigahera burundu ariko wanumvije ukuntu bombi barangije yaba Sendugu Museveni yaba Jules Murumba batumvikana kumvikana kwabo biri kure cyane
ubona hakorwa iki kugira ngo nabo bagereho bashyire hamwe kuko umwe araregundi n'undi akaregundi rukabura gica ikibazo jire yashyira imbere naracumva ikibazo kihari cyane cyane nuko hariho ibihugu bifite imihari igwanya ibyo bihugu muri ako karere kacusanga bacudise hamwe niyo migwi rero yindirikiragwana ku bwanje rero icokogwa nuko bogwiza amanama no kumvikana cyane hagati ya leta ya Kongo ijya mihari igwana ijya mihari yarishyigikiye leta ya Kongo gasubira ikiyunga gasubira bakumvikana ari byo basaba leta ya Kongo ikabibahereza iko bakabaje mobili bakamburwa intwaro yego urakoze cyane ku bitekerezo utanze Jean Claude ndayikeje murakoze cyane fere BBC gahuza miryango igoma ni kuri FM 93 nibice 8 uyu kurikiye we ntabwo tuvuga amazina ye kubera ikibazo cy'umutekano we ubundi aba muri Masisi ariko ubu tuvugana ntabwo ariho ari reka tubanze tumubaze waratwandikiye na ushaka gutanga ibitekerezo kuri kiriya kiganiro twabagejejeho kuwa gatandatu tugwaye umwanya nawe utanga ibitekerezo byawe numvise ibintu nani dire murumba na Senduka Museveni ko cyaza nyine cyuko bari biruka barwana nyine ari Masisi ko twese no tuvuka ubundi batangiye ntambara batangiye ntambara yo kugira ngo barwanye mu 23 nk'umwanzi bose bari basa naho bashaka kwirukana nyine muri Masisi wena ntago baratsinye ntambara mu 23 ikitangaje n'ikibabaje nuko basa naho bwa batangiye kugira utege gushwana no kurwana kandi bakarwana na bene wabo bita ngo bari kurengera abahutu bakaba victime icyo nge nabaza Senduka numvaga nyine we na Domi babitana ba mwana nyine basa naho bacinjanya mwavuga ngo ukorera Rwanda n'undi ngo ukorera Rwanda muri macya ntago icyo kibazo cyahari ikibazo bafite bari abaho bari abagabo inda ndende ubundi batangiye ntambara bo birukanye abatutsi ko nawe urabizi ko nta mututsi n'umwe ukiri hariya n'abahari nyine bahari mu bwoba bwinshi cyane icyo nge nabasaba bombi nyine byibuze nami uri Senduka Museveni we ahantu ari nge ndahavuka hafa tuvuka muri groupe imwe ya kibabira nge numvuka domiwe ahaba ntago mazi neza kwasa ashobora ni kureba mu rugo domiwe ashobora kuba hirya za gicanga ntago mazi muri za rucuru ntago ndahagira ariko hari abantu benshi cyane barenze 10 bamaze kuhabwa abatutsi basa nabo bahanyura ariko byibuze uri Senduka we iwabo hariya barwanira ushobora kuhajya wenda si umutekano ntabwo ntabari sefu ariko bo ntabwo basa naho barenganya cyane abantu abatutsi sirtu kuko ubundi nibo basa naho bahagurutse barwanya politike zabo zisa naho aho zigiye gutangira naho ngaho gatoya none muri make wowe biriya umwe arega undi ntabwo ubyemera ubona nta shingiro bifite nta shidoko nyine biriya bavuga ntabwo ari byo kamemera bapfa bapfa iki icyo bapfa nyine nibyo uriya mugabo yavuze n'uturere nyine twabo twubakontura kora twe tuvugana n'abariyo uwo mugabo uvuga ni Olivier Kanyejombo uriya wo muri societe civile ego uriya ibyo bapfa nyine n'uturere nta kindi kintu bapfa kuko se ko intambara isa naho nyine cyose yarabaye ntabwo bari kurwana urumva rero ikindi kintu baba bafanye ni imitungo barabanje banyaga inka z'abantu barazimara ubu ngubwo batangiye nyine abo kuryana ba mbese ibyo bibaga bisa naho birimo bishira iby'abatutsi bari batize hari ubwo intambara mbese naho basa naho barimo niyo kurwanira imitungo y'abantu ari ya bene wabo ni y'abatutsi nyine bavuye hariya iyo basa naho babimaze donc batangiye kwatakana ubwabo bapfa utwo turere nyine utwo turere two bagenzura ko buri wese buri wese nyine bucyabaye generale undi akava akaba generale majoro generale gutyo n'ibyubahiro bapfa n'imitungo urebye ahanini hanyuma ukaba ubona rero ibyo byashira gute kuko urimo uratubwira ko nawe ari huva niba uheruka yo vuba ubona icyo kibazo cyakemuka gute ikibazo cyahariya ubundi kugira ngo ukemuke bisaba leta y'ubwayo kuko niyo isa nkaho yateje kara kaduruvayo kahariya ni nayo ifite gahunda yo kuba ibiriya bintu yabishyiza kandi byashira vuba leta yagateje gute leta niyo yatanze ziriya mbunda hariya niyo yazitanze kuko njyewe none ufite ibyemezo none se njyewe ubundi
nge narafunzwe hariya narafunzwe mbaye nabaye victime y'itakonde mu 23 hari umugabo wamfunze wenda singombwa ko muvuga amazina we ntumuvuga amazina ariko waziraga se nkuko ari ubivuze ibyo bintu byamoko waziraga se ko ari ubwoko bwawe nge nasize ubwoko nge ndo mutotsi ubwo rero urimo uravuga yuko leta ya Kongo ariyo yahaye intwaro bari aba wazalendo ego nari nkubajije niba hari byemezo waba ufite kuko wumvisha ibyo Jure Murumba avuga we yarabihakanye aravuga ati ubwo leta yaradutereranye iza kubidufasha ibibazo tuba twarabirangije afere barabagabo nyine barabesha njye umugabo wamfunze numukoronile numukino yarambwiye ati ngo moi je suis tiré de mer je sais pas comme vous umukino ubwo nokuvuga nuwikinsha sa ego yambwiye ko yarambwiye ati turimo turabarwanya nitubananirwa tuzabatiranya mu bwanyu mu marani gutyo yaramyibwiriye n'amasanje mureba ubwo yavugaga abande bazamarana doko nyine abo muri noru kivu urumva popirasi nyine yaravuze ati twebwe abatutsi nitubananirwa tuzaha intwaro bene wanyu babahiki ese mwe antriyane muhigane nyine uko muvuka hano urumva rero nibo babahaye imbunda ntabwo nabo ubwawe nyine ntabwo nyine bafite urumva ko yabikubwiye gutyo ariko nta cyemezo wigeze ubona gifatika n'ese cyemezo ntazo hashe kabiri batangiye n'ubu bahise bafata imbunda batangira kurwana barwanya umwanzi abe mu ventu bavuga ko barwanya bashaka kurwanya mu ventu nyuma nyine mu ventu nyine bahaba SSR kibaye ubwo basa n'abasegaye muri tere bonyine SSR ubwo ni ihagarikwa ry'imirwano ego ngaho none reka tujye ku muti kuko ariwo cyane cyane twashakaga wavugaga ko ngo leta ukeka ubona yuko ariyo yabiteye inabishatse byashira ubwo ibishatse hakorwa iki ibishatse nyine baraba ziriya groupe zose ziri hari zitwa ko ari groupe d'autodefense za bene wabo bazifata bakazi bakabakusanya bose bamwe bakabasha mu centre de formation bakine ko bajya kw'abasirikare bakabakira bakaba bakabiriza mu gisirikare kuko bakoze formation bakareka kurwanira iwabo mutere bavukamo uko barakomeza baracyateza akavuyo kenshi donc babakura hari bakajya muri centre za formation bakiga igisirikare bakabatuma ahandi hantu kure hariya bakava hariya muri masisi nangwa no muri za rucuro bakajya gukorera n'ahandi niba bakeneye kurwanira igihugu cyabo ariko mukanye navuganye na mugenzi wawe wiyita ngo ni Faustin Kibanja waho ngaho masisi wanyu we arambwira ko nta leta ikiri hariya nta ngabo za leta zikiri hariya hasigaye gusa bari aba wazalendo hamwe n'ingabo z'u Burundi zagiye mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba kujya gucungera umutekano hariya hari ingabo za leta zirahari zirahari wese ko ari nkeya nta mbaraga ziba zifite nyine bari abazalendo bo barababakoreramo nyine barabadomina babarusha imbaraga ariko zirahari ntabwo zagiye burundu none kumva zibarusha imbaraga urumva leta yabakuraho gariya gute leta nyine ni ifite nose siyo iyo bigisirikare nyine ya kumva ko bakoze amakritime y'abasirikare benshi bamaze gupasinga bavuye kuri formation militaire babazana bakabadeployingamo hariya abaturage noneho bariya bazalendo bakabatwara nabo bakajya kubigisha abo ngabo bavuye mu maekore militaire bakaza bakukipa hariya byibuze byafasha kuruta uko bari abazalendo bakomeza kuba hariya ndagushimiye cyane ku bitekerezo utanze yego murakoze nibutse ko iki kiganiro mu gikurikira kandi kuri Kisoro FM muri Uganda kuri Facebook kuri BBC Gahuza no ku rubuga rwa bbcgahuza.com ibiganiro bya BBC Gahuza miryango mukunda nk'amakuru imvo n'imvano urunana ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga ubu biraboneka kuri podcast jya kuri bbcgahuza.com maze ushake ahari podcast amakuru yose yuko podcast ikora nuko wayishyira muri telefone yawe byose urabihasanga hari kandi n'undi watwandikiye uri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo banyita James Rabani gakuru kivura iwacu na ahantu bita Imasisi mu karere ka Kingi ikabati James Rabani waratwandikiye ushaka nawe gutanga ibitekerezo ku kiganiro twabagejeje kwa gatandatu kuri rya mirwano isubiranamo ry'aba wazalendo ngaho nawe tanga ibitekerezo byawe ku bitekerezo cyanjye hani wacu tubanye n'abasirikare bita FDDH abo FDDH mbega na wazalendo ariko
zerekerana n'ubwoko bw'abahutu birimo sasa mu nzira iwacu uri kuva Goma werekera iwacu ayo abasoda baba peselese naona abazalengo nabo mu bwoko bw'abahunde sasa bagenda basubiranamo ku moko none umuhutu avuga ikinyarwanda ubwo ni umunyarwanda bakarasana gutyo bagapfa natwe baturutse kimwe tukabigenderamo tutazi n'icyo bapfa bumva batambuka aho ngaho bahunde bakakubwira ngo nawe uri umunyarwanda bakagutirakasaga kwaka n'amafaranga yari ufite rwose ubwo ni ukuvuga na n'ubu tuvuga niyo mirwano iracyahaba imirwano yo ntiyabura kuko aho umwe akiri undi ntiyahaca ni ukugenda bahigana utubwiye ko ari hagati ya APCLS na FTDH ni iyi ngiyi nyatura ababita abazungu naho abanyatura b'abazungu none iyo barwana mwebwe nk'abaturage bigenda gute namwe babashyira muri iyo mirwano cyangwa barwana hagati yabo barwana hagati yabo ariko twe baturage na twifake nitubura kwirenganiramo kuko ngiye urugamba rushize natwe babahutu kuri mu kinyarwanda twatambuka kuri abo baba APCLS bakagira nawe bakagufatanya na babandi bagenzi bawe kubera babarashije abahutu nawe bakagenda ari kugutira kasatu kugutrakasa ubwo ni ukuvuga ikintu kugukubita ni ukugukubita bakakunyaga nyine bakaba bakwica none hari abamaze kwicwa wowe wabonye abonzi bamaze kwicwa ni babiri kuko naba hano iwacu hanyuma se ibi bibazo byavugwaga hagati ya Jire Mulumba hamwe na Sendugu Museveni bobo ni mitwe utavuzaho ngaho umwe ni CMC uwundi ni Pareko cyane cyane bo baravugwa yuko bashyiraho za bariyeri bagagarika abaturage bakabaca amafaranga bakabaka imisoro abandi bakabaka ibintu byabo namwe aho ngaho niko bimeze izo bariyeri zirahari bariyeri zo zirahari ariko ndahari nyinshi bariyeri basaba ibyangombwa babura umugabo bakagusaba n'imbari 50 aka nyine nawo wahereza kuko abari gukoreye igihugu kuko aho tugarukiye iwacu ni ku mwisho rw'ababaye mu ventura wabagarukiye gutya nta ni ukubahereza kuko baragusaba waba utashaka bakabona nyine kukujyana mu mutwe akabana kwica uvuze ko mubaha ni amafaranga 50 niba mbyumvishe neza 500 francs magana atanu hanyuma rero wagiye ukurikirana kiriya kiganiro yaba Jire Mulumba yaba Sendugu Museveni yaba Olivier Kanyejomba bose bagiye batanga mu gusoza umuti babona w'ibi bibazo byabo wowe wabongereraho iki wumvisha ibyo bavuze umuti w'ibyo bibazo mbese ni guverinema yabafata bose ikabashyira hamwe ikanabigisha nyine ikabajyana muri foromaci bose bakigira ahantu hamwe bakabyari ibyo gushirana mu mitwe ati unono avuga ururimi rw'ikinyarwanda unavuga igiswahili ati unono ari umukongomani unono umunyarwanda bakabibakuramo na byo bituma batanashobora no gukubita umwanzi witwaye mu ventura none se leta aho ngaho irahari leta irahari ariko leta ntacyo yabakora kuko leta nayo irabatinya ni ukuvuga gake akabwira mweko muhembwaga twe turahembwa leta ikabura icyo yakora none ko wumvaga ibitekerezo wowe wari utanze ku muti ari igisubizo gitangwa na leta kandi ukabumbwiye yuko ibatinya ubwo urumva yazana umuti gute kandi batinya ino leta y'abasirikare bari hano nari yazana umuti nshaka ubwo solisiyo yaturuka kuri guverinema hejuru ikabashyira hamwe ikabakoresha mbese imwe su forme ya brasage bose bagacyangana mbese ndiyave mu ivangura hanyuma wanambwiye yuko ngo aho hantu mwebwe mutuye ni mwe muri ku mupaka waho iyo mitwe iri no ku rundi ruhande hakaba umutwe wa M23 ese bo hagati yabo bahagaritse imirwano ntibakirwana cyangwa byifashe bite kurwana ntabwo bakirwana batambukaga hagati yabo ni ase nijya kuganira na M23 ikaganira guverinema
ahubwo yaseniyo tubona nk'umwanzi kuko nakunda waganira n'umwanzi tenukagaruka yahondi nanjye tukaganira nawe uburi umwanzi eyase ushaka kuvuga nizirangabo zo mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba ye na barundi bo turi kumwe ino ina none zirangabo z'abarundi nazo zitabanzi none na abanzi kuko bagenda bashaga yo mvendura ziri bakaganira bakagaruka aho basoda bacu bari ba leta na n'ibyo bindi byamana aho bakaganira nyine ukabona tuwanafite ikintu akantu karimo hagati ya mvendura kuko au wasoda yo acuba kene kula gutera M23 ya semiba gari none se cyo cyajyanye hariya kugira ngo haba amahoro ntiyongere kuba imirwano kandi twe duke no mutekano bakeneye guhagarika gutyo na M23 ndi yazage nyine urumva wowe uri murabita ngo ni umwanzi kandi ntabwo baje guhagarara ku ruhande rumwe cyangwa urundi baje